Anita Magic. Muri Pologne, you fifty amatsiko. Wabonye Anita yagiyeyo n'abandi bo mu Rwanda bagiye. Nicyo ufite amatsiko? Cyambere no guhura n'abandi bakobwa baturutse mu bindi bihugu bitandukanye, numva bafite imico itandukanye, thoughts zitandukanye. Yeah, bikini is part of the competition. Kwiyambara kandi ntekereza ko ntacyo bitwaye kwambara bikini. Kuko bikini bayambara n'undi wagiye kuri piscine. Nanjye nusanzwe ngiye koga nambara bikini. So bikini ngiye kwiyambara ntacyozo kirimo. Actually nabwira abantu kuko ndabizi ko abanyarwanda bavuga ngo abanyarwanda bavuga ngo iki? Tekereza ijambo rimwe. Ego Liquor Store. Nikuru Yenzi. Chita Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza wowe uri kureba Chita Magic TV. Nizere ko umerewe neza mu bice byose uherereyemo ku isi, mu bice bitandukanye, abari I Kigali, abari mu burasirazuba, uburengerazuba, ndetse n'abari mu majyepfo, ndetse n'abari mu majyaruguru, muri benshi ku isi bakurikira Chita Magic TV. Nitwa Julius Chita, mpaye ikaze umukobwa mwiza witwa umuratwa Anita Kate. Umeze neza Kate? Ya, umeze neza. Kate ya Catherine. Atangiye. Witwa Catherine? Nabyo nta kibazo, atangiye. Umeze neza? Ya, bikabije none. Murabizi. Bayo kwambikwa ikamba rya Miss Supranational Rwanda 2021. Mukobwa tugiye kuganira yitwa. Nze neza mba. Biraryoshye. Umukobwa tugiye kuganira yitwa umuratwa Kate Anita, nkuko nemaze kubibabwira. Ni umukobwa wibukanye ikamba riheruka cyangwa se muri weekend yashize, yegukanye ikamba rya Miss Supranational Rwanda. Umwe mu bakobwa bahataniye n'undi irushanwa rya Miss Rwanda bagera kuri final 2020 birangira Naomi agutwaye ikamba. Iyo twarabyihoreye tugiye kuri success cyangwa se bigezweho. Niyo rero muri kubona twicaranye kuri Saint Famille Hotel hano mu Kiyovu. Kate ngo ahaye ikaze nyuma yo kuba Miss. Murakoze. Kutari kubifiringa nkuko bikwiye. Ndi bizi ku mutima, ndishimye cyakoze, ndishimye cyane. Igiye kuwa gatandatu byari ibyishimo bikomeye cyane muri wowe, ni gute wabisobanura? Byari ibintu nashakaga kuva kera, nabigezeho. Murabizi ko ni insinzi ryo. So ni ibintu by'agaciro cyane kuri njye, bisobanuye byinshi kuri njye. Rero navuga ko ndishimye, ndabizi ushaka kutagaragara none, ariko shantu kuri ndishimye cyane cyane. Tugene nk'uko ka short biography ibutsa abantu ho gatoya. Kate Anita umuratwa tugiye kuganira gato ku mateka yawe gatoya, uri muntu ki? Amateka yanjye, ndi umunyeshuri wo muri kaminuza ubu ngubu. Ndi umuntu ukunda abantu, cyane cyane abana, nkunda abana bato. Mfite mu myaka 20-21 iruzura mu mezi ari imbere makeya. Ikindi se ni igihe ngomba kuvuga. Ikindi ubwo nyine ni uko ndi Miss Supranational Rwanda 2021. Yes. Uri kwitegura kujya muri Pologne, muzagenda ryari? Amatariki ntabwo aranozwa neza, ariko birateganywa ko ari mu kwa munani. Kwa munani uzagarira u Rwanda muri Pologne. Umukobwa rero niwe tugiye kuganiraho, Miss mushya wa Supranational. Hanyuma Kate, tugarutse ku mateka yawe gatoya, uvuka mu muryango w'abana bangahe, mwavukiye he, ubu ngubu mutuye he? Batanu. Ngiye mvuka navukiye Kayonza, nyine narabivuzeho. Nkiye Mwanza muri Tanzania. Wapi? Nari mvuze Kayonza. Kayonza ya nyir'uruhinja, I think. And then dukorera Kanombe 12 niho twakoreye. Ya. Hanyuma iwanyu mu bana batanu urwa kangahe? Ndi ubuheta. Ubuheta? Ni muri nkanjye. Yego. Ni nanjye cyangwa se ubuheta mu Kinyarwanda.
Byiza. Hanyuma amashuri abanza wayigiye he na gardienne kugera none ahangaha? Byose nigiye primary yose, nigiye Remy Academy 1, aho 12 nyine Kanombe twari dutuye. And then muri second no byose niho nigiye. And then mbana n'umwana mwiza, uzi umwana wiga mu kigo imyaka ingahe? Nunda cyari umwana mwiza kuko no muri tronc commun nzongeraho ngo cyane cyane nge umwana mwiza nagiye muri tronc commun niga mu kigo cyitwa Marilene cy'abakobwa gusa. Kunanjye ariho nize kandi n'abahungu twahabaga. Wacitse ntabwo ariho wiga, wize mu iseminari ubanza? Oya, njye nawe nize muri Selewo, nta rwo na San Joseph, njye nize muri Marilene. Marilene uri kuvuga na Galili? Hari Marilene y'i Rwaza, hari n'iyi Kabgayi. Indi ni iyihe? Rwaza harya ni? Rwaza ni muri North. Ni yegeranye na St. Aloys Rwamagana. Ni single girls school nyine. Ikindi harya nange kuba mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu nize St. Joseph. Hegereye naho ngaho wize. St. Joseph itari iri turavaye. Le travail ni nane he. Ubwo se Saint Joseph Kabgayi? Eh, Kabgayi. Ni wize secret superior cyangwa ni? Ya mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu. Wize iki muri secondaire rero? Meg. Yeah. Imibare, ubukungu na geography. Njye navugaga mu Kinyarwanda. Geography ni ubumenyi bw'isi. Hanyuma urakomeza amashuri, ubu ngubu ugeze muri kaminuza uri kwiga? Ndi kwiga muri univerisite y'abadive yitwa Awuka kuri hariya Gishushu campus. Harya ni umudivantiste cyangwa ni ishuri gusa? Oya, ni ishuri. Turebaho. Usengera hehe? Ndi umukristo. Ndi umukristo. Hanyuma ugasengera hehe? Ndashaka kubimenya. Tujye ngo tubireke. Usengera muri eglise yiyi? Ushaka kuzaguherekeza ku materaniro yo ku cyumweru? Kuko bavuga Imana njye hose ngerayo. Hanyuma ugeze mu wakangahe wiga ibijyanye n'iki muri kaminuza? Hariya bari ama semesters, ntabwo bibara ngo wiga mu wa mbere, mu wa kabiri, ariko urebye ni nka yatu nyine niga mu wa kabiri. Nko mu wa kabiri niga information management. Hanyuma ubwo information management bwo mu Kinyarwanda ni nk'ibiki? Ni muri department ya technology. IT. Ubwo ni department, imwe muri department z'ikoranabuhanga. Nibyo wiga ariko birimo na? Nibyo niga. Naka business karimo cyangwa economy? Oh yeah, birimo business, yeah. Nanjye nibyo niga. Ego, birimo. Nise tigaga finance, hariya hepfo nanjye niga mass comm. Business That's beautiful. Nziza cyane, choice nziza. Ubu ngubu niyo background ye, umuratwa Anita. Ni n'umukobwa n'ubundi watangiye ahatana avuga ati inzozi zanjye zari kuzaba Miss, uhatana muri Miss Rwanda ugera kuri final, ntiwabasha kugira amahirwe ngo wegukane nibura amwe mu makamba. Umwaka ukurikiyeho ntiwacika intege, birangira ubaye Miss Supranational. Ni iki cyaguteye imbaraga cyangwa kwihe motivation? Byarashoboka ko ukiva muri Miss Rwanda ntabwo habara n'umuntu wakubwiye ariko Kate ibintu rero wagiyemo ni ibiki, ibyo wa Miss ubundi wabishakagamo iki ukaba wabihagarika? Kuki wagarutse muri Miss by'umwihariko muri Miss Supranational, Imana ikagufasha none ukegukana ikamba? N'ubundi nari mfite imishinga itandukanye yo gukora, kandi ikamba rigufasha mu kunoza imishinga yawe neza cyangwa se ibikorwa byawe neza mu buryo bwihuse kandi bworoshye cyane. So ndi muri Miss Rwanda kuko narabishakaga cyane. Yego, iyo mishinga narayikoze ariko ntabwo nabashije kuyigeraho neza nk'uko nabishakaga. So mbona chance yo kujya muri Miss Supranational. Ndavuga Miss Supranational is going to push me forward kugira ngo mbashe gukora ibintu bitandukanye cyangwa se ejo n'ejo bundi I can inspire umwana runaka. Yes. Ufashe icyemezo cyo kujya muri Supranational. Supranational ni rimwe mu makamba ahabwa abakobwa, ndetse niyitwa Miss Earth nayo irahari aza nyuma ya Miss Rwanda. Supranational itandukaniye na Miss Carrier, Miss Earth na za Miss Rwanda n'andi marushanwa y'ubwiza?
ubusitandukaniro burari narimo ntatandukaniro ririmo cyane kuko yose afite intego imwe ko empowering umwana w'umukobwa bifite intego imwe ariko ubusitandukaniro ni ritandukaniro nuko muri Miss Supranational yo nuko itaramenyekana cyane nka Miss Rwanda imaze kugera ku yindi ntera yafite abaterankunga benshi ariko urebye ikora ibintu bimwe no kugira umwana w'umukobwa kandi n'undi serukira u Rwanda twese na Miss Rwanda serukira u Rwanda na Miss World ariko twese serukira u Rwanda muri Miss Supranational Rwanda kandi bishingiye ku bwenge umuco n'ubwiza yego hanyuma rero ibihembo wahawe ni ibiki nabonye musukurikiyeho rero wakwiyeho telefone ntabwo nayikuyeho byagenze gute ntabwo nayikuyeho Anita ati yamaze umunsi wose yakubuze Nina ugiye ngakuvugisha. Okay, bwa ma missed calls very menshi, yari menshi cyane. Nafataga telefone ngabona abantu ni benshi ngabura namumira. Navuze mpamagare ndi bwa mbere. Bari benshi. Umuntu uhamagaye bwa mbere? Of course ni mama ndewundi. Yeah. Ariko bari be. Kabiri ni boyfriend. Kuri muri telefone cyane. Eh? Oya, nandi kukwerekana ni nkoraje. Ndi message yo hejuru ndakubwira. Ntabwo ufite andi maso nawe nzi ibihembo rero wahawe ni ibihe nahawe miliyoni imwe y'amanyarwanda mpembwa kuba brand ambassador wa Oppo mobile phones telefoni nziza cyane telefoni ya Oppo nshaka telefoni ya Oppo yandi ifite kamera esheshatu n'esheshatu ni zimwe n'eshanu byose nabigufashamo nta kibazo nyuma y'ikiganiro turaza kubikemura ariko mba niho nanabwira ko mu kiganiro bemera ko ari gift from you as a brand ambassador oya ndashaka abantu bishyura amafaranga ni brand ambassador wampaye telefone wimuvugo ngo byakiriye ute rusi melodi yampaye telefone yego nanjye nzayigo ariko biri nanjye nzayigo ariko Oppo ni telefone nziza nishimiye kuba brand ambassador wayo telefone zifotora neza telefone zifite storage ihagije niko nabwira abantu ndetse n'ibindi byinshi byiza byayo kandi ziri ku giciro cyiza so nabaye brand ambassador wa Oppo mobile phones abantu bazazirebe ibindi bihembo harimo gukorerwa umusatsi umwaka wose muri face to face la famille iherereye ku gishushu ya ni salon nziza cyane bafite service nziza kandi bakora neza kurira n'inzara ntabwo ari byose abantu rero bacaye ni ku gishushu ibindi bihembo ni guhagarara u Rwanda uzitabira irushanwa ribera muri Pologne ni irushanwa ngaruka mwaka rya Miss Supranational mu Rwanda competition yagomba ku mwaka ushize ariko kubera izi gahunda byatwegiye kirekire mwatanye muri abakobwa benshi biyandikishije online irushanwa rigera igihe asigara abakobwa umunani mu mujya muri boot camp hari kuri Century Park Nyarutarama hasigara batatu babiri birangira ubaye Miss uyumvaga gute byari byishimo cyane uko byari byishimo basigaye nka batatu ntabwo bawagize uvuga uti competition sawa ni competition ubwo nari mbufite kuva nangira bwati sungu ibaze nasa tsvi ni mana no nane numvaga ntashaka kuba igisonga numvaga ntashaka kuba ikintu cyose numvaga nshaka kuba miss so yari insinzi kandi narishimye cyane ariko ubwo nago bwabuje nago bwabura pe hanyuma ni ibihe by'ingenzi ufitiye ku kwitabira Miss Supranational World ku rwego rw'isi muri Pologne byo ufitiye amatsiko wabonye Anita yagiyeyo n'abandi bo mu Rwanda bagiye nicyo ufitiye amatsiko cya mbere ni uguhura n'abandi bakobwa baturutse mu bindi bihugu bitandukanye numva bafite imico itandukanye thoughts zitandukanye
gusangira ideas kubigiraho ibintu rimwe na bimwe iki kintu cy'ambere excited about umbajije nonanga benshi makobwa baturutse mu Rwanda bitabira amarushanwa y'ubwiza mpuzamahanga arimo Miss Earth arimo Miss Supranational arimo Miss Rwanda hari ama sessions abaho hari session yo kwerekana umuco w'igihugu ukomokamo hari session yo kwerekana talent yawe nkuko nundi hano mu Rwanda ibyo bibaho muri za Miss Rwanda n'andi marushanwa y'ubwiza hari session abenshi mu bakobwa bagiye bahagarara u Rwanda bamwe bagiye bayitinya abandi ntibayitinye bitewe nuko bazi condition cyangwa se basobanukiwe uko amarushanwa agenda condition ya bikini nugera muri Pologne uza defile de mode condition session ya bikini session uzambara bikini cyangwa bizagenda bite yeah bikini is part of the competition kwiyambara kandi ntekereza ko ntacyo bitwaye kwambara bikini kuko bikini bayambara n'undi wagiye kuri piscine nange nusanzwe ngiye koga nambara bikini so bikini ngiye kuyambara ntacyo zo kirimo akiri nabwira abantu kuko ndabizi ko abanyarwanda bavuga ngo abanyarwanda bavuga ngo iki ahagiye bavuga ngo naga ari umuco bakabona hari ama commentaire menshi cyane sibyo ko yagiye agabanyuka twatangiye kuba open minded abanyarwanda tatatu twatangiye kuba open minded ntago bikiri nka kera aho ntago twe dusobanukiwe neza ko turi kugenda dusobanukirwa neza kurushaho so kintu nabwira abantu nkabo ngo nyine bagifite negative thought about it nuko ikintu kwambara bikini wenda ntabwo nakwambara bikini njano muri interview cyangwa cyangwa ubu ntabwo ari bisanzwe ntabwo ari umucungo ariko wambaye bikini ukajya ku mazi nta muco ubutaye njye niko mbyumva kandi ikindi hari bikini zitandukanye ziratandukanye so nanjye nk'umukobwa w'umunyarwanda kazi nzara bikini itabogamiye umuco wanjye iyo ngira ashoboka ya irashoboka nyine ya kinyarwanda oya ntagenge ngo nagakwanga ya kinyarwanda nyine nako ntanubwo kwanga itabangamiye umuco wa kinyarwanda itabangamiye noza personality yanjye cyangwa se character yanjye nzareba mu bikini nyine nziza numva nta kinwaye gatoya cyane nyine muzayibona njye nta ngomba kuba numva ndi comfortable nkuko njya kuri stage nambaye ikanzu nihitiyemo bikini nanjye nzayihitiramo aka abantu bagomba kumenya ko ntacyo sessions agira amanota cyane ubona nk'abakobwa baturutse mu Rwanda nkawe imyumvire yifiteho ntabwo ari byanyu byo kuvuga ngo uzagerayo ushyireho sharpe cyangwa ushyireho wambare shabure nko mu kinyarwanda uko bimera wowe urumva ko ni ibintu biri simple kuri wowe ariko ari uvuga ati ati birakomeye iki abakobwa baturutse mu Rwanda iyo bagiye mu marushanwa mpuzamahanga usanga ari ikintu bashyize ku ruhande ati ati byagaragara bite ugasanga mu myumvire ntabwo ari kubyumva vuba ubona ari nk'iki kiki kibibatera gutinya iriya session kandi ari imwe mu bitanga amanota meza muri Miss Supranational nk'irushanwa uzitabira ni imyumvire nyine twese tugira imyumvire itandukanye so ikintu kibibatera ni imyumvire nk'uko ukorera mu idini runaka kandi agakorera mu yindi dini ugakura afite imyumvire ariko ni mindset nta kindi ni mindset bitandukanye n'iyindi muntu ako nkuko nabikubwiye njye nta kibazo pe nta kibazo ikindi na sharpe kwishyiraho nayo wambaye bikini nta hantu bitandukanye n'umuntu wambaye bikini gutese njye banze umbwire gute uramutse wambaye bikini ugashyiraho ikanzu ibonerana kubera ko bikini iri kugaragara bavuga ngo bikini dore ndayambaye iri komple ni kimwe nta kintu bitwaye kuko hari abantu hari bikini nyine ziratandukanye bikini ikoze muri sharpe birashoboka uyu ariko hari bikini zagenewe kuri burenza hakantu akantu si ngombwa sharpe ya turahari utwo to bikini nibyo nakubwiraga ama ukunda nizi njye epfa kuba njye yare yose ariko muzayibona ntago ibyo byose ntago nakwambara bikini imbangamiye nzareba njye bitambanga nzambara ikindyo he kandi nzi neza ko nta kitari bunkore hamanota ubwo musirimu cyane Kate Anita Kate tutari Kate Bashabe n'umukobwa wegukanye ikamba mu gihe ikamba nini kompetisito aratwaye igihe gitoya ushobora kuba imaze nka hafi nk'umwaka muri gushaka mwiyandikishije ryari eswe ni kera nubwo mbyibuka kugira ngo mbe uburyo biri na seri ukiva muri Miss Rwanda nko muri May gutyo kuzamura ubwo mwatangiye kwiyandikisha
covid naga ni ikintu ikamba ryaramvunye ryaramvunye nari nta nubwo nari nzi ko naricaraga nkavuga subiza yarangira sha ikamba ryaratinze cyane iri mu marushanwa yabaye igihe kinini cyane y'ubwiza hano mu Rwanda kubera covid bisiri mu rushanwa yatinze cyane sinabimenye ubu ngubu ka covid abona ari nabandi hari n'ibindi bihugu byahuye n'iki kibazo twahuye nacyo kubera ntabwo ari kubera organization cyangwa se amakosa yabariteguye ntabwo ari amakosa y'abakobwa ahubwo ni condition isi n'igihugu twari turimo muri rusange rya zatumye bitinda cyane Anita nkwifurije amahirwe muri Pologne bizagende neza abwo n'ubugiye kugenda tuzaganira ngira ngo ubwo twagiranaga ikiganiro uri kwiyamamaza muri Miss Supranational agenda y'igihe kimaze kuri YouTube njye no mukameramani wanjye ni seti twakubwiye kuzaba miss urashidikanya kase buriya ngo birashoboka urabyibuka ndabyibuka kutaduhaye ka message nk'abantu baguteye ishaba ako naje munsi kubashimira ako naje waje mu kiganiro ndashaka kubashimira public kuri public really nakoze cyane nakoze cyane ikindi wasabye abantu ko bantora kandi kuko barantoye amajwi nabonye yariyongereye mvuye hano abantu bantoye through your channel kandi namwe kunshyigikira mukama interview n'ibindi byose thank you God bless you thank you so much haciyemo iminsi 87 n'amasaha abiri dukoze icyo kiganiro Anita rwose byari bihe byiza kuri wowe kwegukana ikamba hanyuma rero muri arukuntu umuntu abona ama felicitation yaba ya famille yaba umuryango mama niyo muntu wa mbere mwavuganye kimara gusubizaho telefone niki yakubwiye kuri telefone mama yari excited yishimye ariko umbwira ngo twese turimo turabyina mu rugo mama nyine ariko mwita mama Anita turamusuje mama Anita turagusuje cyane cyane ariko umbwira ngo turi kubyina ngo wakoze egogo yeye mvuga ari ibitangaza wakoze ibitangaza turishimwe very proud ambaza ino ni se tuze kukureba umbwira nyine ku gahunda imeze yaje kundaba mu gitondo kuba bitari bisanzwe muri wowe ntabwo byari bisanzwe cyane cyane ku babyeyi banjye na famiye yanjye wabonaga ko bishimye nyine wabonaga ari nk'umuriga nyine usanzwe uri umukobwa uri emotionnel cyane ukunda kugira ama emotion rira joro wegukanyemo ikamba wararize cyane uzabikurikirana uzabibona niki cyakurishije ukwisi nkizi abiye byose no kwishima kuko ntabwo nariraga kuko mbabaye nariraga kuko numvaga na jambo nari mfite iyo kuvuga yangana n'ukuntu nishimye hanyuma rero hari ba bantu bagutoye hari ba bantu bagukigikiye kugira ngo ubigereho ba bantu baguhesheje itike yo kuzajya muri Pologne ukitabira irushanwa n'abandi bakobwa ubu ngubu mu bigendanye na Miss Rwanda niwe mukobwa mwiza mu Rwanda sibyo ntabwo icyo bivuze Miss Rwanda muri Supranational ntabwo mbonera mbivuge ntabwo kuba Miss title runaka bivuze ko ari uko ari wowe uri mwiza ahubwo ni uko tuba twaritinyutse uhagarariye ubwiza bw'abandi bakobwa mu gihugu ntabwo ari ubwiza gusa rero ntabwo navuga ko ari ubwiza ntabwo ari ubwiza gusa harimo umuco umuco n'ubwenge niba uhagarariye ariko n'abandi bakobwa gusa yes nabo ndabahagarariye ariko n'abandi bakobwa bose ntabwo ari ukuvuga ngo ako kuko twese n'ubundi turi beza turi buri wese ni mwiza ku giti cyiwe n'imbere cyane cyane ntabwo wangura bahiga kuko ntabwo twese twakompesa mwariyamamaje kandi ntuze link icyizere ugahabwa inshingano Anita link yo kwiyamamaza buri mukobwa wese aba yifiteho access ariko wiyamamaje nose ako se kankubaze twese dufite passion zitandukanye ntabwo twese twajya muri sector imwe y'ibintu runaka nibyo nagiye kubaza rero iyo umuntu yamamarije kuba perezida ntabwo wabahiga mwese mu gihugu abaduhagarariye ariko ntabwo baduhiga kuko haba harimo n'abandi babishoboye right ariko mwamwara mutoya ariko ntabwo abantu bose bajya muri politics kubera yuko politics is ntabwo ari yo njye nshobora gukunda njye nkunda wenda ariko nyampinga abahagararira abandi bakobwa bose okay ubundi kuko ari ibyo ushaka kuko ibyo ushaka bibuka ubishaka Anita ntabwo wabushobora hanyuma niba wantumiye mu kiganiro ubwo nyine bibuko bose abishaka cita hanyuma Anita ni uwuhe mushinga wagutambukije tugana ku musozo bon umushinga wari
nari narabuvuzeho turning talents and passion into business profitability ariko nta mu kinyarwanda bisobanuye iki kuzamura impano z'urubyiruko bakabasha kuzibyaza mu musaruro ariko imishinga yego nzawukora ariko ikindi imishinga yo muri Miss Supranational ibitandukanye dufata umushinga umwe tukawushyiramo imbaraga cyane kurusha iyindi wowe n'abagenzi bawe cyangwa njye n'abagenzi banjye ndetse dufatanyije na organization ya Miss Supranational Rwanda ariyo Super Family bifurije ko bizagenda neza Super Family Super Family Supra cyangwa Super Supra. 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 Supra National. Bifurije ko byose bizagenda neza Imana izabigufashemo ni igihe cyiza cyawe ni imvura yisigwa reka turashimira Anita. Umva imvura turangiza ikiganiro mwakoze cyane ndagukunda. Cheetah Magic.